Rezwa ko filozofi ari inzira ifasha buri wese kugira ubushobozi bwo kwitekerereza. Ninde wazanye ibi bintu? Ko buri wese asanzwe yitekerereza ari nayo mpamvu buri wese abyuka mu gitondo akiyambika akagenda kwigisha abantu kwitekerereza ari byo byitwa filozofi ubwo bimaze iki? Buri wese muri twe kwazi kwitekerereza, kwazi kwihitiramo ibyiza n'ibibi, akamenya ibyamugirira akamaro n'ibitagafite. Akamenya icyo bimaze, akamenya ko ari byiza cyangwa se ari bibi cyangwa ko bidakwiye gukorwa. Ibi kandi bikiyongera akazi gakorwa n'amadini ko kwigisha abantu ikibi n'icyiza. Ibi ngibi bise filozofi byo bimaze iki? Sinzi ni bamwe mwarabibonye, ariko abantu benshi baturusha imyitwarire myiza, abantu bakunda abandi, abantu bafasha abababaye, birinda ubuhemu, bakurikiza amategeko n'amabwiriza y'igihugu n'ay'umuryango, bubaha indangagaciro zose za kimuntu. Na abantu bafite amadini babarizwamo, na abantu bafite imyitwarire bakura mu masomo bahabwa buri cyumweru. Ariko se birashoboka ko filozofi yarimo umuntu ufite imyitwarire ataba mu idini rya ryo ryose? Amadini n'imyemerere ishingiye ku mana n'iyoboka mana nibyo byonyine biremye imfura? Tubahaye ikaze mu kiganiro wa Ruziko, ikiganiro gitegurwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima binyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Niyo mpamvu ku musozo w'iki kiganiro tuza kuvuga ku buzima. Waruzi ko isuku ari ingenzi mu gutuma umwana akura neza bikamurinda n'indwara ziterwa n'umwanda? Tubahaye ikaze. Amadini menshi ari ku isi ndetse n'ayabayeho mbere y'uko tuyizaho yigisha amahame y'agakiza gashingiye ku Mana. Ntukwiye kwica kubera ko Imana yavuze ngo ntuzice. Nukurikiza aya mahame n'amategeko, Imana izaguha ibihembo. Filozofi cyangwa se iyigamitekerereze ishingiye ku kwibaza ibibazo yo yigisha amahame y'agakiza katarimo Imana, le grande doctrine sans Dieu. Iyobokamana ryo ryigisha abantu ko ibintu byose biri uko bimeze uku nguku kubera ko Imana ariko yabishatse. Filozofi yikigisha abantu ko ibintu biri uku nguku bimeze kubera ko isi ariko yabishatse kandi nuko bigomba kumera. Agakiza kadaturuka ku Mana cyangwa se katarimo Imana nicyo filozofi yigisha. Nuramuka ufunguye inkoranyamagambo ugashakisha ijambo salut, ari ryo rivuga agakiza mu Kinyarwanda, uraza gusanga barisobanura nk'igikorwa cyo gukizwa cyangwa se gutabarwa, ugakurwa mu nzara z'ikibi cyangwa se z'icyago cyari kigiye kuguhitana. Ikibazo hano cy'ingenzi ni ikihe kibi cyangwa se ni ikihe cyago abantu bagomba gukizwa cyangwa se gutabarwa? Ku banyamadini cyangwa se mwiyobokamana, icyo cyago abantu bagomba gukizwa ni ikibi cyangwa se icyaha cyangwa se urutonde rw'ibintu icumi Imana yababwiye kwirinda, kubera ko nibatabyirinda hari igihe kizagera Imana ikabakorera iyicarubozo. Igihe nikigera, ku bafilozofe bakomeye babayeho mu Bugereki bwa kera, ikibi cyangwa se icyago abantu bakwiye gukizwa ni ubwoba bubangamiye ubuzima bw'abantu. Mu birebana na filozofi, icyago gikomereye umuntu ntabwo ari icyaha, ahubwo ni ubwoba bubangamiye imibereho yacu butubuza kubaho neza. Mu birebana na filozofi nanone, bemera ko umuntu adashobora kubaho neza, adashobora gukunda, adashobora kugira ubumuntu, adashobora kwigenga igihe cyose hari ubwoko bw'ubwoba atarakizwa, igihe atarakira agakiza ko kuva mu bwoba butubuza kubaho neza. Iki ni nacyo gitekerezo cyari giherekeje ivuka rya filozofi y'Abagiriki mu myaka ya mbere ya Yezu. Abafilozofe batekereje ko umuntu ubwe ashobora kwikiza ubwoba bumubuza kubaho uko bikwiye. Ibyo ngibyo akabigeraho akoresheje imitekerereze yimbitse igizwe no kwibaza ibibazo byinshi, ari byo byitwa filozofi. Ubwoba butubuza kubaho neza filozofi ifasha abantu gukira ni ubwoba buri mu moko ane. Ku isi hari amoko ane y'ubwoba abuza abantu kubaho neza, ubashije guhangana nabwo ukabutsinda bingana no gukizwa ibyaha. Muri filozofi hari ubwoba bushingiye ku bibi bya nyabyo biriho bizwi, nk'urugero ubwoba abantu batinya impanuka cyangwa se ubwoba abantu batinya intambara n'ibitero byica abantu. Ubu ni ubwoba bw'ikibi kiriho kizwi n'abantu. Ubu ni ubwoba bwa mbere butubuza kubaho neza. Ubundi bwoko bw'ubwoba ni ubwoba bita la peur physique. Ubu ni ubwoba ushobora nko kugira ikintu kigukanze nk'inkubi ikubise ukikanga. Hari ubundi bwoba bwitwa le peur social, ubwoba bushingiye ku mibanire, bwa bwoba umuntu agira iyo agiye guhura n'abantu atekereza ko badahuje imico n'imyitwarire, bwa bwoba wagira igihe ugiye guhura n'abantu bakuru kandi bakomeye. Ubundi bwoko bw'ubwoba ni ubwoba bushingiye ku mitekerereze, babwita peur d'origine psychique.
bwa bwoba bushobora gutuma umuntu ahangayika kubera ko hari umuhango cyangwa se umugenzi atitabiriye cyangwa atubahirije. Ubu ni bwa bwoba bushingiye ku ntego umuntu agirana na ubwe. Ubu ni bwa bwoba bushingiye ku kuba hari ikintu wiyemeje utazigera ukora bikarangira ugikoze. Buri wese azi uko bigenda iyo aryamye mu ijoro akaza gutekereza ko ashobora kuba atafunze, akabyuka akajya kureba niba yafunze agasanga yafunze. Ubu ni bwa bwoba ugira iyo urimo gutekereza ko ushobora kuba wavuze ijambo ridakwiye mu gihe runaka cyatambutse igihe uri kumwe n'abandi bantu. Ubundi bwoko bw'ubwoba butubuza kubaho neza nubwo bita fobi. Ubwoko bwa mbere bw'ubu bwoba cyangwa se bwa fobi ni ugutinya umwijima. Hafi abana bose bo ku isi batinya umwijima cyangwa se ikizima. Ubundi bwoba buri muri uyu muryango ni ugutinya ibintu bitakabaye bitinyitse, gutinya imbeba, amazi, gutinya ibara runaka n'ibindi. Aya moko y'ubwoba maze kuvuga nibwo bwoba bwonyine buba ku isi, kandi filozofi yemera ko gushobora kubutsinda ariyo ntangiriro yo kubaho uko bikwiye. Kuba filozofe, ubu bwoko bw'ubwoba bukwiye kurwanywa nk'uko abemeramana barwanya icyo bisi cyaha. Ubwoba bwa mbere butegeka ubundi bwoba bwose buba ku isi ni ubwoba bw'urupfu. Ubu nibwo bwoba bwa mbere abantu bakwiye kurwanya. Umusizi w'umufilozofe witwaga Lucrece mu gisigo yigeze kwandika akacyita de la nature des choses haravuga ati mbere na mbere tugomba kwirukana no gusenya ubwoba bwa Acheron. Acheron ni uruzi rwo mu Bugereki bitaga ukuzimu, rukaba uruzi bavugaga ko ari rwo marembo y'urupfu, le fleuve des enfers. Lucrece rero ati tugomba guhagarika gutinya Acheron kubera ko ubwo bwoba dutinya Acheron buragenda bugahumanya ubuzima bwose bw'umuntu, maze ibiriho byose bukabisiga umukara w'urupfu, ntibusiga icyizere na gito cyo kubaho. Ibi bisobanuye ko ubwoba bw'urupfu ari bwo bubuza abantu kwishimira iki gitangaza cyitwa ubuzima twabonye. Lucrece nanone yigeze kuvuga ati mu mitwe yanyu mujya mumenya ko izingiro ry'ibi byose bibaho ku bantu kuva ku ngeso mbi kugera ku bugwari ari ubwoba bw'urupfu. Uzabeho urwanya ubwo bwoba maze urebe uburyo ariyo nzira yonyine yo kwigenga. Bisobanuye ko ubwoba bw'urupfu n'ibikorwa byo kugerageza kuburwanya no kwigiza y'urupfu ari byo bituma isi imera uko imeze uku nguku. Ikintu cyose gikorwa kuri iyi si kiba gifitanye isano ya hafi cyangwa se ya kure n'urupfu. Indi ngingo ishimangira ko filozofi ishingiye ku kurwanya ubwoba bw'urupfu ni uburyo umwe mu babyeyi ba filozofi, Umugereki witwaga Sokrate, yapfuye yishwe muri 399 ariko akarinda apfa nta kimenyetso na kimwe agaragaje cyo gutinya urupfu. Niba uyu munsi twemera ko ibitekerezo ari byo biyoboye isi, tukemera ko no gufata icyemezo cyo kwegura intwaro abantu bakarwana biba biturutse ku bitekerezo, kenshi intwaro zikanarwanya abafite ibitekerezo, tukemera ko uyu munsi umuntu ukomeye w'umuhanga kurusha abandi ari ufite ibitekerezo, mu gihe mu myaka 2500 ishize umuntu wabaga akomeye yabaga ari umurwanyi ku rugamba. Nuko iyo myumvire yahinduwe n'uyu Mugereki witwaga Sokrate. Mu mwaka wa 431 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, umujyi wa Atene mu Bugereki wari umujyi wigenga nk'igihugu cité état, ariko kikaba igihugu cy'igihangange mu bihugu byose byegereye inyanja ya Mediterane. Atene yategekwaga n'umwami witwaga Pericles wakomokaga mu muryango w'abategetsi n'ubundi. Yari yarubatse ubwami bukomeye mu by'igisirikare cyo mu mazi, kandi bukaba ubwami bukize kubera ko bwakoraga ubucuruzi bwambukiranya imipaka kuva mu Bwongereza ukagera mu Buhindi. Iki gihe Atene yari demokrasi, icyemezo cyose umwami yajyaga gufata yabanzaga kubaza abaturage. Hakundaga kubaho inteko y'abaturage, buri muturage agatanga igitekerezo kuri buri ngingo. Umunsi umwe mu mwaka wa 431 mbere ya Yesu, Pericles yazanye mu nteko y'abaturage igitekerezo cyo gutera igihugu kimwe cyari gisigaye kitaratinya Atene kandi yari igihanganye, Sparte. Yasabye abaturage gutora yego, maze agategura intambara igamije gutsinda Sparte, ubundi Atene igahita iba igihangange kitanyeganyezwa mu bihugu byose byari bituranye nayo. Abaturage nabo bifuzaga ko igihugu cyabo kiba igihangange, maze batora yego. Sparte nayo yari umujyi w'igihugu nacyo cyo mu Bugereki, ariko kikaba gikomeye cyane mu kurwana intambara yo ku butaka. Abana b'abanyasparte batozwaga iby'intambara bakivuka kubera ko umuntu ukomeye icyo gihe ntabwo yabaga ari umunyabwenge, ahubwo yabaga ari umurwanyi uzi kurasa abantu benshi ku rugamba.
kugira ngo bashobore gutsinda iyi ntambara. Umwami wa Atene Pericles yasabye abaturage baturiye imipaka kuva ku butaka bwabo bakajya kuba bakambitse inyuma y'ibikuta byari bizengurutse umujyi kugira ngo ubutaka bwabo bukoreshwe mu kwitegura intambara. Mu baturage bari bemeye kuva mu byabo bakajya mu nkambi zari zizengurutse umujyi, harimo umugabo utarumvaga neza iby'iyo ntambara n'impamvu irimo gutegurwa muri ubwo buryo. Yari umugabo wasaga n'uri ku ruhande mu muryango mugari w'Abanyatene, Sokrate. Sokrate yari umugabo utari mwiza mu birebana n'isura cyangwa se mu migaragarire. Yari afite umutwe munini cyane, akagira amaso manini cyane n'izuru riteye mu buryo butari bwiza. Uko yagaragaraga byari ikinyuranyo cy'imiterere n'imyumvire y'Abagiriki b'icyo gihe. Bakundaga ibintu byiza gusa, kandi bakaba abantu bavumbuye ibipimo by'ibintu ku buryo bumvaga ibintu byose bikwiye kuba bipimye mu buryo budasumbana na gato. Sokrate yari umugabo wahoraga azenguruka imihanda ya Atene yambaye ibirenge nta n'udukweto, yiteye ikimeze nk'igishura cyonyine. Ntabwo yitaga na gato ku buryo asa cyangwa se agaragara, nta n'ubwo yitaga na gato ku migenzo n'imyumvire y'umuryango mugari w'icyo gihe. We icyari kimuraje ishinga byari ibitekerezo, kwibaza kuri buri kintu, kubera icyo amazi asukika, kubera icyo abantu barimo gukora ibyo bakora. Iki gihe Abagiriki bari bayoboye isi mu birebana n'ubuhanga n'ubuvumbuzi. Bari baramaze kuvumbura ko inyenyeri atari imana cyangwa se ibinyabuzima byo gusengwa nk'uko byari bimeze hirya no hino ku isi. Bari baramaze kumenya gupima uburebure, bazi gupima ubugari n'umurambararo w'ibintu. Bari baramaze kwivumburira uburyo bakurikira inyenyeri zikabayobora, bakaba bava mu gihugu kimwe bakajya mu kindi bakurikira inyenyeri. Mu nkuru ivuga ku buzima bwa Yesu wavutse nyuma ya Sokrate, abami bagiye kuramya uwo mwana Yesu wari wavutse bayobowe n'inyenyeri. Ibi byo kuyoborwa n'inyenyeri ni ubuvumbuzi bw'Abagiriki. Abagiriki mu gihe cyabo bari abahanga, baravumbuye ibyo wagereranya na internet uyu munsi. Sokrate w'ibi byose nta kintu na kimwe byari bimubwiye, yabonaga ari ibintu bidafatika. We icye cyari ibitekerezo n'imitekerereze. Uburyo bwe bwo gutekereza bwari bushingiye ku kuri kw'ibintu no gushyira mu gaciro. Yabagaho yiga ku bantu mu mihanda ya Atene, yirizaga umunsi wose aganira n'abantu, ahagarika abahisi n'abagenzi, akababaza ibibazo wumva ntacyo byakugezaho. Ubwo hitegurwaga intambara, abaturage 150,000 bari baroherejwe mu nkambi hanze y'umujyi. Sokrate yari yagize amahirwe yo kwisanga mu bantu benshi, none akazajya yiriza umunsi wose arimo kubigaho bitamugoye. Buri gihe yahoraga ashidikanya ku buryo abantu bahisemo bwo kubaho. Ntabwo yiyumvishaga uburyo bahisemo kubona ubuzima no kububaho. Yahoraga abaza ibibazo ku kibi n'icyiza. Buri gihe yabaga ahabwira abantu ko atiyumvisha ubwoko bw'indangagaciro n'imico bahisemo. Umwe mu bamukurikiraga wari warakunze imibereho ye, ndetse yaraniyemeje kuba umwe mu bigishwa be cyangwa se intumwa ze, witwaga Xenophon. Yanditse uburyo rimwe mu gikorwa cyo gusangira, Sokrate yemeje abavugaga ko ari mubi ku isura, ko ahubwo ari we mwiza kubarusha bose. Yarababwiye ati, mfite amaso meza kurusha yanyu mwese, ayanya areba imbere yayo honyine mu gihe ayanjye areba no ku mpande. Amazuru yanjye nayo ni meza cyane kurusha yanyu, kubera ko imyenge y'amazuru yanjye ikoze ku buryo yumva impumuro zivuye imihanda yose. Kuri Sokrate dukwiye gufata ibyemezo ku cyo ari cyo cyose dushingiye ku cyiza n'ikibi. Mu maso ye ubwenge mu kwitekerereza ushobora kukugeza ku cyo ushaka cyose muri ubu buzima. Ndababwiza ukuri yuko ikintu cyiza kurusha ibindi mu buzima bw'umuntu ari ugutekereza no kwibaza ibibazo ku bintu udasanzwe wumva. Ubuzima utibazaho ibibazo ntabwo ukwiye kububamo. Mu gihe Sokrate yamaraga igihe cyose aganira n'abaturage mu nkambi, intambara hagati ya Atene na Sparte yaratangiye. Ku bw'ibyago Atene irayitsindwa, kubera ko mu ntambara hagati haje kwaduka icyorezo cy'ubushita kimara ingabo ku rugamba, kica kimwe cya gatatu cy'abaturage, kica n'umwami Pericles. Intambara ikirangira, abajenero bari barayoboye urugamba bose barafunzwe ndetse bakatirwa kwicwa bahawe uburozi bwitwaga Sigi. Bashinjwe kuba barasize imirambo y'ingabo zishwe ku rugamba aho ziciwe, ntibayishyingura cyangwa se ngo bayizane mu rugo ishyingurwe. Mu gihugu cyose abaturage batoye yego, batora ko abasirikare bakuru bakwiye kwicwa. Sokrate wenyine niwe watoye oya. Iki gihe abantu barwaniye gufata ubutegetsi muri Atene ngo basimbure Pericles, igihugu kizamo akajagari. Izindi ntambara bagiye bajyamo zose barazitsindwa,
Sokrate we yakomezaga kugaragaza ko adashyigikiye ibyemezo byose bigenda bifatwa n'ubutegetsi kubera ko byabaga bitatekerejweho neza, niko yavugaga. Ntabwo yemeraga ibyemezo byafatwaga, ntabwo yemeraga imyemerere yari icyo gihe, ntabwo yemeraga imigenzo n'imico y'Abagereki, ntabwo yemeraga ko ari ngombwa ko igihugu kishora mu ntambara kigamije gusa kugaragaza ubuhangange bwacyo. Yatangiye kuba ikibazo mu muryango mugari, ndetse atangira gutunga intoki, ashinjwa kuba ari gukururira umuvumo Atene igatsindwa mu ntambara. Yarafashwe ashyirwa muri gereza, hatorwa inteko iburanisha, Sokrate ajyanwa mu rukiko mu ruhame. Yahawe igihe gito cyo kwiregura ku birego byose yashinjwaga byo kurwanya no kutemera imibereho, imico, imigenzo n'imiyoborere y'Abanyatene. Mu kumuha umwanya wo kwiregura, basukaga amazi mu kabindi, ako kabindi karimo amazi bakagafumuramo umwenge, amazi akajya anyura muri uwo mwenge asohoka yisuka mu kandi kabindi. Sokrate agatangira kwisobanura ari uko ayo mazi atangiye kuva mu kabindi kamwe ajya mu kandi. Yashiramo ijambo yahawe rikaba rirarangiye. Mu rubanza, Sokrate ntabwo yigeze agaragaza uguhangayika na guto imbere y'abashinjacyaha. Yavuze ko ibitekerezo bye bitigeze byangiza imico, imigenzo n'imyitwarire ya Atene, ahubwo ko byatumye igihugu kiba cyiza kurushaho. Ntabwo yigeze na rimwe ashaka ko urukiko rumugirira impuhwe, ahubwo no mu iburanishwa rye yari agihangayikishijwe no kuba abacamanza ubwabo batarahinduka ngo bumve ko imibereho yose ikwiye kugengwa no gushidikanya kuri buri kintu. Yakundaga kubivuga ati, ubuzima utibazaho ibibazo ntacyo bimaze kububaho. Une vie qu'on examine pas ne vaut pas d'être vécue pour un être humain. Bamubwiye ko bamukatiye urubanza rwo kwicwa, maze araterura ataho kugira ngo munyice, ahubwo njye ndumva mukwiye gutegeka ko iki gihugu kingaburira mu gihe cyose nsigaje ku isi kubera uburyo nafashije mu guhumura abaturage bacyo. Wise utekereza uburyo abacamanza barebanye akimara kuvuga aya magambo? Nanjye nuko. Nibyo bamukatiye urubanza rwo kumuha uburozi bwitwa sigi, bamusaba kuvuga ijambo rya nyuma, maze araterura ati, igihe kirageze ngo dutandukane, buri wese afata inzira ye, njye fashe inzira y'urupfu, mwebwe mufashe iy'ubuzima. Hagati yanjye namwe ninde ugiye kugira ejo hazaza heza? Icyo kibazo nta muntu wagisubiza usibye Imana yonyine. Yahise asubizwa muri gereza aho yari afungiwe. N'ubu ngubu aho yari afungiwe abantu baracyajya kuhasura. Akoresheje urupfu rwe, Sokrate yari agiye guhindura umujyi wa Atene n'abawutuye, yari agiye guhindura imibereho y'abatuye isi bose. Umuntu wahabwaga uburozi yapfaga babaye cyane kubera ko bwari uburozi bugera mu mubiri bukagenda buca intege buhoro buhoro ubwonko bw'uwabunyoye. Mu masaha make mbere y'uko ahabwa uburozi, Sokrate yakomeje kuganira n'inshuti ze zazaga kumusura no kumuganiriza kenshi. Yafashe amazi arakaraba aravuga ati, ni ngombwa cyane kubanza koga mbere yo kunywa uburozi kugira ngo ndinde abagore imvune zo kuza koza umurambo. Amaze gupfa nibwo ibitekerezo n'amahame ye yakwiriye ku isi hose. Mu Bugereki yari inshuro ya mbere habaho intwari y'ubundi bwoko, intwari itari indwanyi, ahubwo ikaba umuntu ufite ibitekerezo n'imyitwarire yahindura imitekerereze n'uburyo abantu babona isi. Atene ntabwo yongeye kuba umujyi w'igihangange mu burwanyi, ahubwo yahindutse umujyi w'ubwenge, la cité du questionnement intellectuel, wabaye umujyi w'ibiganiro mpaka, aho abahoze ari abigishwa ba Sokrate bahuriraga bakaganira ku ngingo zirebana n'ubuzima. Wabaye umujyi wahuriragamo abantu bibaza ibibazo nka, kubera iki ibintu bimeze uku, ni gute byahinduka? Uwitwa Plato yahereye aho ngaho yubaka ibitekerezo bigamije kubaka umuryango mugari muzima. Aristote azana ibirebana n'isi n'ibiyiriho, bityo batangije amasomo y'ibinyabuzima. Buhoro buhoro ibitekerezo byaba byakwiriye ku isi hose. None dore uyu munsi, mbere y'uko abantu cyangwa se ibihugu birwana, babanza no kugirana ibiganiro, bisa naho umuhanga uyu munsi atari umurwanyi, ahubwo ari umuntu uzi gukoresha ibitekerezo agakemura ibibazo cyangwa se akanabyirinda. Sokrate akimara gupfa, ibitekerezo bye abantu barabikunze barabihererekanya, havuka abandi bafilozofe nabo bahimba ibindi bitekerezo. Gusa ibitekerezo bya Sokrate byaje gucikamo ibice bivamo amoko menshi y'imitekerereze n'imyemerere. Ibyinshi mu bitekerezo bye uyu munsi tubigenderaho bitadusabye kumutekerezaho.
amoko atatu ya filozofi cyangwa se imitekerereze yakomotse ku mitekerereze ya Socrate ni ibyitwa stoicisme, epicureanisme n'ibyitwa skepticisme. Reka tuvuge kuri ibi bise epicureanisme. Iyi ni imitekerereze n'imyumvire igamije kwigisha abantu gushaka ibyishimo bidashingiye ku bintu bigaragara kandi bikaba ibyishimo bihoraho bitabaye ngombwa ko abantu babisinda. Babyita modest pleasures. Ni inyigisho zahimbwe n'umugereki Epicurus mu mwaka wa 370 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi. Muri epicureanisme bavuga ko umuntu wishimye kurusha abandi ku isi ari ufite ibyishimo bidafitanye isano n'ububabare. Nk'ibyishimo bitangwa n'inzoga ntabwo ari ibyishimo by'umwimerere kubera ko bifite ububabare bubiherekeza ku munsi ukurikiye uwo wanyoyeho inzoga, ibyitwa hangover cyangwa se gueule de bois. Ubundi bwoko twari tuvuze bw'imitekerereze cyangwa se imyemerere yaturutse kuri Socrate ni ubwoko bwa filozofi bise skepticisme. Socrate kenshi yabaga arimo kuganira n'abantu yabaga ameze nk'aho ari we njiji ya mbere iri muri abo bantu. Yakundaga kuvuga ko ntacyo azi ndetse akabaza abantu ibibazo byinshi. Yigishaga abantu atabinyujije mu buryo bwo kubabwira ko hari ibyo barusha akwiye kubigisha, ahubwo akabigisha bisa naho aribo barimo kumwigisha. Gukora nkaho ntacyo uzi ahubwo kushaka kwiga niyo mitekerereze iri mu byo bise skepticisme. Banyiri imitekerereze bumva ko umunsi wavuze ugashimangira ko ibintu bizi neza uwo watangiye inzira yo guhagarika kongera kwiga ibindi ndetse no kugira ubumenyi bushya uvumbura. Bemera ko uburyo bwo kwiga bihoraho ari ukugaragaza ko ntacyo uzi kugira ngo ukomeze wige. Ubwoko bwa gatatu bwa filozofi n'imitekerereze yakomotse kuri Socrate ni ibyitwa stoicisme. Iyi niyo mitekerereze ikomeye kandi yagize akamaro mu nyigisho zose abantu bakuye kuri Socrate. Stoicisme ni imyumvire yigisha abantu ko umuntu urusha abandi bose bo ku isi ubwenge ari umuntu ushingira imibereho ye yose ku bibera ku isi cyangwa se kubibaho muri ubu buzima. Umuntu uri stoike cyangwa se ugendera kuri iyi myumvire atinya ikintu kimwe cyonyine muri ubu buzima: gutatira indangagaciro ze cyangwa se kunanirwa kwigenzura ubwe. Uyu muntu ntabwo agira ubwoba bwo kubabara, ntagira ubwoba bw'urupfu, ntagira ubwoba bw'ubukene, ntatinya ikintu icyo ari cyo cyose atagenzura. Ikintu cyonyine atinya ni ukwirekura, ni ukunanirwa kwifata. Dore uko abantu bagendera kuri stoicisme batekereza: ntabwo ushobora kugenzura uko isi yizenguruka, ntushobora kugenzura uko isi izenguruka izuba, ntushobora kugena uko imvura igwa cyangwa se uko izuba riva, ntushobora kugenzura niba ubwato buri buruhame cyangwa se butaruhoma, ntushobora kugenzura niba hari bubeho impanuka ariyo mpamvu habaho ubwishingizi, ntushobora kugenzura abandi bantu. Ariko hari ikintu kimwe cyonyine ufite ubushobozi bwo kugenzura, ushobora gutegeka muri iyi si. Icyo kintu ni wowe ubwawe. Aba bemera ko umuntu wa mbere urusha abandi bose ubwenge kuri iyi si ari umuntu ushobora kugenzura umubiri we, umuntu umenya ibyo agomba gukora kandi akakira ibiva mu byo yakoze byose, atari uko atitaye ku bandi cyangwa se ku bindi, ahubwo kubera ko abandi cyangwa se ibindi bitari mu byo afite ubushobozi bwo kugenzura. Imwe mu mitekerereze y'abantu bari stoike cyangwa se bacengewe n'iyi mitekerereze irimo kuba wamubona yapfushije umuntu n'umubona arimo kurira kubera ko urupfu ntabwo ruri mu byo agenzura, ariko amarangamutima ye atuma arira ashobora kuyagenzura, bityo akazirika akababaro ntikamufate. Bashobora kumuhamagara bamubwira ko yatsindiye miliyoni ijana z'amadolari akababwira ati murakoze. Ibyo gusa kubera ko ntabwo ashobora kugenzura abandi bantu bafite ibyo bamugenera, ariko amarangamutima ye y'uburyo bwo gupima ibyishimo bye arayagenzura. Aba birinda gutekereza cyane ku by'ejo hazaza kubera ko ejo hatari mu byo bagenzura. Stoicisme ni imwe mu mitekerereze n'imyemerere umuntu yagira akarangwa n'imyitwarire ubundi yigishwa mu madini. Ni imitekerereze ihamagarira abantu kuba imfura kubera ko babwirwa ko bagomba gukora ibyiza uyu munsi iby'ejo bikimenya kubera ko nta bubasha bafite bwo kuhagenzura. Bigomba kuba ari byo umwe mu bamenyekanye kuri iyi myizerere witwa Ralph Waldo Emerson yashakaga kuvuga igihe yavugaga ko kuba igihangange muri ubu buzima ari ukwemera ko ubunyangamugayo ubwabwo buhagije. Greatness is the conception that virtue is enough.
bo bemera ko niba isi guhinduye umugaragu ubukwiye kuba umugaragu mwiza, niba isi guhinduye umutware nabwo ubukwiye kuba umutware mwiza, niba isi guhinduye imfungwa ubukwiye kuba imfungwa nziza, waba umuntu wigenga nabwo ukigenga neza. Bemera ko icyago kiruta ibindi byose byo muri ubu buzima atari urupfu, ahubwo ko icyago kiruta ibindi byose byo muri ubu buzima ari ugutakaza ubushobozi bwo kwigenzura, guhinduka umucakara w'ibyifuzo n'amarangamutima yawe. Kuri bo umuntu wananiwe kureka inzoga n'itabi cyangwa se izindi ngeso ari mu bigwari biri kuri iyi si kubera ko yananiwe kugenzura ikintu kimwe rukumba afite ubushobozi bwo kugenzura ubwe. Usibye ubwawe nta kindi kintu na kimwe ushobora gutegeka kuri iyi si, niko babitekereza. Abantu bamenyekanye cyane muri ubu bwoko bwa filozofi mu bwami bw'abami bw'Abaromani babiri barusa abandi ni Epictetus na Marcus Aurelius. Epictetus yari umucakara, Marcus Aurelius yari umwami w'abami. Bombi uko ari babiri, umucakara n'umwami, bashyizeho amahame n'imitekerereze yahinduye byinshi muri iyi si. Aba nibo bashyizeho ko umuntu wese ushobora kugenzura umubiri we n'amarangamutima ye akabaho ubuzima bugendeye ku miterere y'ibiriho, uwo muntu ashobora kuba umuntu mwiza, kandi umuntu mwiza ashobora kuba umucakara cyangwa umwami. Uyu Marcus Aurelius yari umwami w'abami w'Abaromani. Ubwami bw'abami bw'Abaromani mu myaka y'ijana na mirongo itanu nyuma ya Yezu bwasaga n'ubutegeka isi yari izwi icyo gihe. Bivuze ko Marcus Aurelius yari afite uburenganzira n'ubushobozi bwo gutanga urupfu cyangwa se ubuzima kuwo ari we wese. Ijambo rye ryonyine ryashoboraga kuba itegeko. Yategetse Abaromani mu gihe cy'imyaka 19 kuva mu ijana na mirongo itandatu na rimwe kugera mu ijana na mirongo inani. Yashoboraga gutwara amafaranga yose ashaka ku isi icyo gihe, yashoboraga gutwara umugore w'uwo ashaka wese, yashoboraga gushaka gusinda agasinda ubuzima bwe bwose busigaye. Ariko bitekerezwa ko kwima agaciro ibyo twebwe twese duha agaciro byatumye aba mu bami batigeze babaho nk'abami b'ubwami bw'Abaromani mu gihe cyose cyabayeho. Yigeze kuvuga ati, ububasha bwose ufite buri mu mutwe wawe, ntabwo ububasha bwawe buri mu bintu byo hanze yawe. Ibi nubimenye uzabona ingufu zo gutegeka byose. Ibi nibyo yaheragaho areka guhangayikishwa n'icyo ari cyo cyose adafite ubushobozi bwo guhindura. Kuri we ibi ni ibintu byo gutekerezwaho n'uwo ari we wese. Naha dusoreje iki gice cy'iki kiganiro, tubashimira kuba mwadukurikiye. Reka noneho tuvuge ku buzima. Ubutumwa mugiye kumva ni ubwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko isuku ari ingenzi mu gutuma umwana akura neza bikamurinda n'indwara ziterwa n'umwanda? Ujya ubona ukuntu abana bato bashyira mu kanwa ibyo babonye byose, amabuye, ibikoresho, imyanda ndetse n'ibindi bintu byose bahuye nabyo. Amahirwe yonyine ashobora kubaho ni uko indwara zitinya isuku. Kubungabunga isuku y'intoki z'umwana w'uruhinja utarageza ku myaka ibiri bimugabanyiriza 30% ibyago byo kurwara impiswi. Isuku yo ku mubiri ntabwo ireba umwana gusa, ahubwo ireba ugira aho ahurira nawe wese. Itangirira ku gukaraba intoki mbere yo kumutegurira ibyo kurya cyangwa se kumwonsa na nyuma yo kumusukura igihe yitumye. Iyi suku kandi igomba kuba ku myenda, mu rugo, aho dutuye ndetse n'ahadukikije, mu bikoresho byo mu rugo, cyane cyane ibyo dukoresha mu gutegura no kugabura ibiribwa. Ibi ni umuco ukwiye abantu bose kandi ukwiye gutozwa abana bose. Isuku ni isoko y'ubuzima, muri twe ntawe utarumvise ibi ngibi. Gusa umwanda nawo ni isoko y'indwara nyinshi, harimo inzoka zo mu nda, mu bwonko n'izo mu miyoboro y'amaraso. Umwanda ni isoko y'indwara z'impiswi, ubuheri, amavunja, inda ndetse n'izindi nyinshi. Indwara zose zifitanye isano n'ibi twari tuvuze zizahaza uzirwaye, zigatera kugwingira k'umwana n'imirire mibi muri rusange, zikaba zamuhitana cyangwa se zikamutera ubumuga. Nyamara kwirinda ibi ngibi ntabwo bigoye. Bisaba kugira umuco w'isuku, unywa amazi asukuye, ukaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune mbere yo gutegura amafunguro ugiye gufungura, ugiye konsa cyangwa kugaburira umwana, n'igihe cyose uvuye mu bwiherero umaze gusukura umwana witumye, kandi ukagira isuku ku bikoresho byose byo mu rugo. Gira ubwiherero busukuye. Kugira isuku nicyo gikorwa gishobora kutubeshaho neza kandi nta kiguzi bidusabye. Ibi byose tuvuze ni ubutumwa bwateguwe kandi mubwiwe na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima
RBC. Nina dusoje ikiganiro rwose ko cyo kuri uyu munsi, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Tubashimiye. Bari abantu bose bashoboye kugura amahegitari y'ubutaka ahantu heza, bagashobora kubaka amazu y'imiturirwa n'andi mazu meza cyangwa se ibikorwa remezo bishashagirana, n'abantu bashoboye gukora cyane ndetse bagira ubuhanga bwo gufata byinshi mu by'isi itanga. Bafite ubumenyi buhagije mu gushora imari mu bintu byunguka, ariko bigenda bite ngo bamwe muri bo bahombe iyo bagerageje kugurisha uwo mutungo wabo cyangwa se kuwushyiraho ibindi bikorwa remezo biramba. Mu butunzi bw'umutungo utimukanwa hari ingingo ebyiri zifitanye isano ariko zitandukanye cyane. Kugira umutungo ntabwo bisobanuye kumenya icyo kuwukoresha. Nzi abantu bashoye amagana y'amamiliyoni mu kugura ubutaka, ariko bibeshya mu guhitamo icyo babukoresha, ubutaka bwose burahomba. Nzi abantu bagurishije imitungo itimukanwa yabo ku giciro gito cyane kubera ko batazi agaciro k'imitungo yabo. Nzi abantu bakodesha amazu yabo ariko bashobora kuzaba batakiyakodesha mu myaka 10 igiye kuza kubera uburyo bayafata. Gusa ku rundi ruhande, nzi abandi bantu batanga ubujyanama ku cyo wakoresha umutungo ufite nk'inyubako cyangwa se ubutaka. Abantu batanga inama ku ishoramari. Abantu bakubwira niba inzu urimo gukodesha hari amavugururwa ukwiye kuyikoraho. Abantu batanga inama zunganira umuntu ugiye kugura umutungo utimukanwa cyangwa se kuwugurisha. Nzi ikigo cyitwa Tower Property Consultancy Limited, kigizwe n'inzobere zitanga ubufasha n'inama mu ishoramari ryiganjemo inyubako n'ubutaka. Niba uyu munsi umuntu wese ushiritse ubute ashobora kugushakira inzu nziza yo gukodesha, tekereza noneho yishakiwe n'impuguke mu by'umutungo. Niba ushobora kujya kugura cyangwa se kugurisha inzu n'imodoka ukagisha inama inshuti yawe idafite aho ihuriye n'amazu cyangwa se amamodoka, tekereza noneho iyi inama uyigiriwe n'impuguke muri ibi bintu. Nzi abantu benshi bafite imitungo ariko batazi agaciro kayo, bakibwira ko bazakamenya ari uko bagiye kuyitangaho ingwate mu mabanki cyangwa se igihe bagiye kwishyuza ingurane mu gihe iyo mitungo yasimbujwe ibikorwa biri mu nyungu rusange. Abantu benshi uyu munsi barimo guhomba imitungo yabo kubera ko batazi agaciro kayo ngo bayijyane mu bigo by'ubwishingizi. Ni gute wategura igenamigambi ry'umutungo wawe utazi agaciro kawo? Tower Property Consultancy Limited ifite impuguke zireba umutungo wawe zikawugenera agaciro ku buryo ujya kuwushinganisha uza agaciro kawo. Mu gihe cy'amage bakazawugenera agaciro wowe usanzwe ukazi. Ukurikije uburyo serivisi aba batanga zikenewe, birasa n'ibyumvikana nk'aho bitoroshye kubabona. Natwe nuko twabitekerezaga kugeza tumenye ko Tower Property Consultancy Limited ikorera ku Kimironko mu mujyi wa Kigali, inyuma y'abanki y'abaturage ku muhanda KG 11 Avenue. Ushobora no kubahamagara kuri telefoni 07/48/47/44 cyangwa 07/83/52/01/72 na 07/20/52/01/72. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 07/88/53/55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese,
kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi kuwo ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Ugogo, wahamagara kuri 0788 36 53 55.